Izo ndirimbo rero tugiye kureba message, buri wese arakira message ye bitewe no kwemera kwe no kwizera kwe, bitewe nuko yamenye Imana muri we. Ntago Imana ireba idini, ntireba itorero, ahubwo ireba umutima w'umuntu no guca bugufi k'umuntu no guhora umuntu yiyeza, kuko muri iyi si kubaho ni uguhora muri mbabarira. Kandi naje gusanga agaciro k'umuntu n'uyu mwuka duhumeka twahawe n'Uwiteka. Ku bantu turi kumwe muri iki kiganiro cy'ubutumwa bwiza bw'Imana, amazina nitwa Nyirambarushimana Farida, ndi umumama w'abana babiri. Nk'uko ubushize mu kiganiro twatangiranyeho nabibabwiye, ubwo nababwiraga amateka yanjye, mbabwira inzira nagiye nyuramo mu gihe Imana yari inkuye mu dini ry'abasilamu, igakoresha mwuka wera wayo ikambwira ngo nindokoke. Ariko muri uko kurokoka, mwuka wera w'Imana yarambwiye ngo kurokoka si idini, ahubwo kurokoka ni umutima w'umuntu n'ibikorwa bye. Ubwo rero aka kanya turimo tugiye kubanza dusenge, nitumara gusenga twirageze Imana kugira ngo igishyigikira ubu butumwa bwayo butambuke impande zose, abakizwa bakizwe, abumva bumve, kuko Imana nta muntu igiforusa mu gakiza, agakiza nako umuntu ku giti cye. Ubu rero duce bugufi tubanze twubaha Imana yacu, kuko Imana nituze kandi Imana ni amahoro. Tugiye kuzamura isengesho. Data, mu izina rya Yesu, izina rifite ubutware n'ubushobozi, izina rifite imbaraga, izina twiringiye, Uwiteka Imana nzima, Imana itagisaza, umwami w'abami, umwami utwara abatware, Imana iri hejuru ya byose, tugushimiye muri iki gitondo, tuguhaye icyubahiro cyawe, tuzamuye amashimwe, tuvuga ngo urera kandi urakiranuka. Inzira yawe nyabagendwa niyo kwera no gukiranuka. Niyo mpamvu tukwinginze iyi saha turimo gutambutsa ibyawe, ujye utweza cyane, uduhe guca bugufi, uduhe kwirinda, twirinde icyorezo kiri mu isi, ndetse turinde imibiri yacu, kuko Uwiteka Imana imibiri niyo ibamo inzu yawe. Nyemera rero tujye ujye uduha imbaraga zo kurinda imibiri yacu, nawe urinde ubugingo bwacu, kuko Uwiteka Imana utadufashe twebwe twahirima. Ariko turakwinginze kuri aka kanya ngo ubane natwe cyane, ndetse abazajya babona iki kiganiro bajye buzuzwa izindi mbaraga, kuko ijambo ryawe rirambwira ngo amavi yose azagupfukamira, indimi zose zikuvugire. Kandi naje kumenya yuko uri Imana y'abirabura, uri Imana y'abera, uri Imana itarobanura ku butoni, uri Imana itavangura abantu, nta nubwo ureba ibisekuru twavutsemo, ahubwo uri Imana ireba umutima yaremye, yabona ko ari ngombwa ikawuvugurura, yamara kuwuvugurira ikawugira icyaremwe gishya. Niyo mpamvu nanjye aka kanya mpamagaye imbaraga zawe zo kweza ubwoko bwawe, kugira ngo Data tugire imitima iboneye nk'uko nawe uboneye, kugira ngo tugire imbaraga zazindi zitagira akagero, zimwe wahaye abo mu isi, kugira ngo bakwiringire, kugira ngo bakwizere, ko ijambo ryawe rirambwira ngo abagusengera mu kuri no mu mwuka nibo bana b'Imana, nibo bazakubona, nibo bazahozwa, nibo bazagirirwa neza, nibo bazagira amahoro kubw'urukundo rwawe n'imbabazi. Reka uduhe rero Data umwuka w'ubwenge mu gihe nk'iki, uduhe Data gushishoza, uduhe Data guhishurirwa, uduha amaso y'umutima, uduha imbaraga zidasanzwe, uduha impano zigiye zitandukanye zazindi zigendanye n'abizeye, ndetse uduhe kwera imbuto zazindi zigendana mwami n'abamenye agakiza. Niko mwami nkwinginze, nyemerera aka kanya wumve kwinginga kwanjye, nyemerera aka kanya ukiza abarwayi, nyemerera aka kanya uteze intambwe mwami abarimo kukuvuga ku manywa na nijoro, nyemerera aka kanya Uwiteka urambura ukuboko guhaze isi yose mwami, mu izina rya Yesu rambura ukuboko uze utange amahoro mwami murengezi mwiza, hagira ibituza mu izina rya Yesu. Naje kumenya yuko ugenga ibihe byose, ibibi n'ibyiza n'ibyawe.
reka ugire Uwiteka ukunyuranya amaboko, tubashe kugirirwa nawe neza mu izina rya Yesu Kristo. Tubone ineza yawe, twongere tukubone. Nibuka yuko mu jambo ryawe hatubwira ngo Mose data wa twese wo mu ijuru yabonye igihuru gihiye, arangije atera urutambwe agiye kureba ibibaye, ari kurangije uramubwira ngo Mose kweture inkweto ngo kukahukandagiye arahera. Natwe duhe kwera rwose, kandi uduhe kubonera, kandi uduhe kumvira mwuka wera, kuko Uwiteka Imana ya Isiraheli ubwo wari ugiye kuzamurwa mu ijuru waravuze ngo ndagiye, ngo ariko mbasigiye umufasha, ngo ari we mwuka wera uzabafasha kureba ibyo mutareba, uzabafasha mu nzira zose mukiri mu isi. Uwo mwuka rero yaje mwami adukangurira gukora ibyiza tukirinda ibibi. Reka uduhe kwirinda cyane, uduhe kumva cyane, uduhe kubana mu mahoro, uduhe kumvikana, uduhe kubana mu bumwe, tutitaye ku madini, tutitaye ku matorero, ndetse tutitaye ku mvugo yawe, ahubwo twitaye ku buntu n'imbabazi utugirira. Turagushimye rero aka kanya, ubwo tugiye Uwiteka Imana kujya mu byawe. Reka udushyigikire, uduhe imbaraga, uduhe kumva ntibice inyuma y'amatwi mu izina rya Yesu, ahubwo byinjire ndetse bigere mu mitima, tumenye icyo dushakaho, ko twaje gusanga abazakubona nabejejwe, abazakubona nabaca bugufi, abazakubona nabirinda cyane. Nyemerera rero Uwiteka impande zose uhagere, data mu bazimu uhagere mu izina rya Yesu, mu bakumenye uhagere, mu batarakumenye uhagere, kugira ngo twezwe imitima ko naje kumenya yuko data wa twese wo mu ijuru ngo imanza zavuye mu bapfuye ngo zaje mu bazima. Reka rero duhe kuba abantu bazima babandi Uwiteka ureba ukishimira, nitube mu mubare w'abarimbuka, ahubwo tube mu mubare wabo wishimira mwami kumanywa na ninjoro. Ndagushimye rero ndaguhimbaje muri aka kanya, uri wese data mu bikorwa bye, ibyarimo wese utitaye ukwari, mu izina rya Yesu ndamusengeye, kugira ngo data wa twese buri wese umushyigikire mu ruhande rwe, ko naje gusanga iyuje guhemba no guhana, buri wese umuhembera aho umusanze. Ariko nyemerera Uwiteka, komeza utanga agakiza kubo kubuntu, buri wese mwama kubone, n'utarakubona agira inyota yo kukubona, kuko Uwiteka Imana naje gusoma ijambo ryawe ngo kimpara yahagira ishakashaka amazi, ngo niko natwe turi kugushakashaka. Nyemerera rero tukubone, tukubonere mu bibi mwami turi kubona, tukubonere mu byiza mu izina rya Yesu, kuko ari wowe unyuranya amaboko, ugira amaboko unyuranya, kugira ngo tubone ituze, kugira ngo tugubwe neza, tukuvuge data dushize amanga. Ngaho nyemerera Uwiteka, unyumva Uwiteka, bibukubishaka ntibibukonshaka, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Izo ndirimbo rero tugiye kureba message, buri wese arakira message ye bitewe no kwemera kwe no kwizera kwe, bitewe nuko yamenye Imana muri we. Ntago Imana ireba idini, ntireba itorero, ahubwo ireba umutima w'umuntu no guca bugufi k'umuntu no guhora umuntu yiyeza, kuko muri iyi si kubaho ni uguhora muri mbabarira. Kandi naje gusanga agaciro k'umuntu n'uyu mwuka duhumeka twahawe n'Uwiteka. Ubwo rero tugiye muri izo message, ubwo buri wese arakuramo icye bitewe n'icyo umwuka arimo kubwira amatorero, kuko buri wese Imana irimo kumuburira, buri wese yarigishijwe, ndetse na n'ubu turacyigishwa ku mbaraga z'Imana, buri wese yaraburiwe, buri wese yagiriwe inama, buri wese yavukiye mu gakiza n'utarakavukiyemo yarakumvishije. Ubwo buri wese we aziyarura hari bitewe n'ibikorwa yisanzemo, buri wese azava mu byarimo bitewe n'uko abonye Imana, buri wese azamenya Imana bitewe n'uko yayumvishe. Imana yarambwiye ijya kumpa izo message ngo yatambutse rimwe ngo abantu ntibayibona, ngo ariko inshuro ya kabiri ngo izahindisha benshi umushyitsi, ngo nibwo muzamenya ko Imana
ari yigenga ibihe byose kandi ngo nibwo muzamenya ku Imana ariyo yaremye ijuru n'isi n'ibiyuzuye byose. Ubwo rero tugiye muri izo message tutitaye ku dini, tutitaye ngo uri umurokore, tutitaye ngo uri umukatolike, tutitaye ngo uri umusilamu, tutitaye ngo ujya mu bigirwamana, buri wese aho Imana izasanga umuntu niho izamuhembera. Umuntu ku giti cye niwe ufite urufunguzo rwo kwiyarura mu bibi. Twebwe ntago dukura abantu mu bibi, ahubwo akazi kacu turavuga Imana ikazi gashyigikira ibyo twavuze. Imana ntigihinduka, yatumye intumwa n'abahanuzi, intumwa zirahari, abahanuzi barahari, nubwo ngo byivangavanze mu isi. Ngo harimo abiyita abahanuzi kandi badahanura, harimo abiyita andi mazina agendanye n'ibikorwa by'abantu b'Imana kandi bari gutukisha izina ry'Imana. Ibyo rero twebwe ntitubireba, ahubwo turavuganya uruguhemba araje ahembe, buri wese bitewe n'ibyo yizeye nawe arakira igihembo cy'ibyo yakiriye. Reka tujye muri izo message. Izi message rero zirarebana nyine n'ubutumwa bw'Imana. Imana yarambwiye ngo akaje karemerwa, ni mwihangane mu bibagerageza ku isi mwese, kuko ngo iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe, kandi ngo nta kintu na kimwe gikorerwa munsi y'ijuru itareba. Rero ngo mwihangane murindire igihe cy'Imana, kuko ngo hari ibintu Imana yahaye umwitangirizwa mu isi y'abantu bafite ubwenge no gutekereza no gushishoza. Ubwo rero tugiye ku ijambo ry'Imana, ari ryo rishimangira byose, rikaba ari ryo ryaremye n'ibintu byose mu isi natwe turimo. Ngo ibi bitabo uko ari bitatu biyoboye abantu mu iyobokamana, harimo Bibiliya yera ntagatifu na Bibiliya harimo Bibiliya yera ndetse na Korani iri mu rurimi rw'Icyarabu. Ngo banyiri bitabo bose, ngo icyo Imana ibashakaho ni ukuri muri bo n'urukundo, ubundi bakabana mu bumwe bwa kivandimwe, kuko ngo mwese muvuga Imana hagati muri mwe, kandi ngo Imana ubwayo ni urukundo, n'abantu bayisengera mu kuri no mu mwuka nibo bana b'Imana. Rero ngo abantu bapfa ubusa mu bijyanye n'amadini n'amatorero, kuko ngo amateka yo mu bitabo byose bivuga ko habagaho imbuzi z'Imana mu ntumwa n'abahanuzi mu bihe bya kera, kandi ngo uko Imana yahoze n'ubu niko ikiri, irera igakiranuka, kandi nta wundi izaha icyubahiro cyayo. Icyitonderwa, ibi bitabo byose abanditsi babyanditse bose badukanguriraga gukora ibyiza, bakadukangurira kwirinda ibibi. Byose Imana yanga urunuka, kandi ngo byose bihamya ivuka rya Yesu Kristo binyuze muri Mariya, ubwo marayika Gaburiyeli yazaga guha inkuru nziza Mariya yo gusama inda y'umuhungu w'umuziranenge. Ibi bitabo byose bihuriza kuri icyo kintu cy'ivuka rya Yesu Kristo, ndetse n'ivuka rya Yohana wavutse kuri Zakariya na Elizabeti naho barahuza. Ubwo rero byose amateka bigenga ni amateka yahawe intumwa Mose, ari we wahawe amateka 10 ku bisate by'amabuye ku musozi wa Sinai. Rero ngo banyiri ibitabo bose baharanire kuvuga ukuri kw'ijambo uko riri, birinde kugira ibyo banyura hejuru bitewe n'inyungu zabo bwite bakuramo, ni ku Uwiteka yambwiye. Ndetse ngo birinde n'ibintu bagereka hejuru y'ijambo ry'Imana bitayihesha icyubahiro, kuko ngo Imana irihagije ubwayo. Imana ngo ni ubumwe bwa kivandimwe mu rukundo, impuhwe n'imbabazi, kandi ngo ni Imana y'abantu bose mu isi, abe umuzungu cyangwa se umwirabura. Kandi ngo iyo umuntu atutse ikiremwa muntu ngo abatutse Imana ubwayo, kuko ngo Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo. Ngo bose ni bene Imana,
rero ngo abantu mwirinde cyane gupfa iby'amadini n'amatorero kuko ngo Imana ije kugaragaza ukuri kwayo mu isi. Ibyanditswe muri za Bibiliya zose nahawe muruka rimwe kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 80 ubwo ni igice cyose cya mbere. Nongera guhabwa Befeso 3 umurongo wa 20. Nongera guhabwa Befeso 1 kuva ku murongo wa 15 kugera kuri 23. Nongera guhabwa Zaburi 78 kuva kuri 1 kugera kuri 7. Nongera guhabwa Timoteyo wa 2 kuva kuri 1 kugera kuri 12 umurongo wa 14. Nongera guhabwa Imigani 4:1-10. Nongera guhabwa Befeso 6:10-19. Nongera guhabwa ibyakozwe n'intumwa 2 cyose. Nongera guhabwa gutegekwa kwa kabiri 28 kuva kuri 1:23 kugeza kuri 26. Nongera guhabwa ibyahishuwe 22 kuva ku murongo wa mbere kugeza kuri 16. Aho ni muri Bibiliya zose. Noneho muri Korani yanditse mu kirimi cy'Icyarabu bitewe na banyiracyo uko bakemera, ubwo ndababwira imirongo ukuri Imana izakugaragaza. Imana yamaye kubagezaho imirongo umurongo wa mbere ni isura ya 5 umurongo wa 5 kugera kuri 13. Icya kabiri impa isura ya 23 umurongo wa 50. Icya gatatu Imana yampaye isura ya 36 kuva ku murongo wa mbere kugera kuri 15. Imana irongera impisura ya 22 kuva ku murongo wa mbere kugera kuri 24. Irongera impisura ya 18 kuva ku murongo wa mbere kugera kuri 2. Irongera impisura ya 40 kuva kuri 2 kugera kuri 69. Irongera impisura ya 19 kuva kuri 16 kugera kuri 34. Irongera impisura ya 3 kuva kuri 43 kugera kuri 55. Irongera impisura ya 19 kuva kuri 2 kugera kuri 15. Irongera impisura ya 3 kuva kuri 38 kugera kuri 41. Ubwo namwe muzasoma kuko ijambo ryaratubwiye ngo ijambo ni ryo kuri kandi ni ryo rizaba batura. Ubwo rero ngo twese twakabaye abanyabwenge twakwise cyane ku iherezo ryacu mu isi twitandukanya n'ikibi cyari cyo cyose, ahubwo tugaharanira twese kubana mu mahoro no mu rukundo kuko ngo Yesu ageze ku rugi azanye ingororano. Buri wese izikwiranye n'ibyo yakoze mu isi, kandi ngo amateka meza ngo niyo aduherekeza tuva mu buzima bw'isi twese. Duharanire kwirinda icyorezo ari nako duharanira kurinda imibiri yacu Imana yaduhaye. Imana nayo irinda ubugingo bwayo kuko ngo Imana ije kwiburanira mu isi yose, kandi ngo Imana isubiyemo ngo nta mpigi ihiga Imana. Ni ku Uwiteka yambwiye kuko ngo ibintu byarivangavanze mu isi ndetse urugomo ruba rwinshi rw'indengakamere. Rero ngo isi yose yamaze kwakira isanduku nshyashya y'Uwiteka. Icyitonderwa ngo mugiye kubimenyeshwa nuko ku isi hose amategeko agiye guhindagurika bitewe n'ibihe. Ngo Imana yatambutse rimwe nimwayibona, ariko ngo nitambuka ubwa kabiri murayibona kuko ngo benshi babigize ndamenyereye mu byayo. Ahasigaye mukomerere mu mwami musengesha umwuka iteka mwirinda icyaha icyo ari cyo cyose mu isi kuko nta muntu umenya inzira z'Imana mu buzima bwe, ndetse nta muntu umenya isaha Imana ikoreramo. Rero ngo tumenya ibyahise n'ibyo turimo gusa, ariko ngo ibiri imbere yacu ngo bimenywa n'Uwiteka wenyine. Rero ngo isi ni ibanga ritaziguye
ngo Pawulo yahawe kuyobora itorero ry'Abefeso bitewe n'umuhamagaro wari muri we Imana yari yaramusizemo. Aragenda agarutse asanga itorero ryacitsemo ibice bibiri. Ryacitsemo abanyamwuka n'abanyamubiri, babi bice bibiri. Ariko Pawulo yahise abasabira mwuka wera w'Imana w'ubwenge no guhishurirwa n'amaso y'umutima no kumenya imbaraga z'Imana zitagira akagero. Yesu rero niwe jambo ry'ukuri, akaba nyir'icyubahiro ku isi no ku munsi w'imperuka, kandi n'itegeko ryamaze gushyirwaho kera. Niwe ufite urufunguzo rw'ibizaba byose, niwe gishyitsi cyo kwa Dawidi, ibuye rikomeye ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana riba iry'igiciro. Yesu rero yabaye igitangaza ku bantu. Mwabyemera mwese, mutabyemera, ukuri kurahari mu bitabo byose, kandi ibitabo birabihamya. Ubwo ababyiga nimutabihamya, buri wese aziga ku giti cye kugira ngo abashe kumenya ukuri kwa ariko. Icyo dusabwa ni uguhamya uyu mwana, ubundi tukagirirwa amahoro ku isi. Abazumva bazumva, kuko Imana yantumye niyo kwizerwa ku manywa na nijoro, kuko mu bihe byiza yitwa Imana no mu bihe bibi yitwa Imana. Ntihinduka, niyo isi yahinduka, yo ihora yitwa Imana nyamana, ntago ari ibigirwamana banura imvura iguye. Abihana barihana ku bushake bwabo bitewe n'aho bahagaze biyizi bo ubwabo, kuko agakiza nak'umuntu ku giti cye. Kandi uburokore si idini, ahubwo uburokore ni umutima w'umuntu n'ibikorwa bye. Rero ngo abacamanza mu by'Imana nimurekere aho ngaho, kuko ngo nyir'intebe y'urubanza arahari, musenge gusa, ibindi byose mubiharire Uwiteka. Muhora muri mbabarira. Ibyo ni byo musabwa gukora mu isi y'abantu bafite imibiri iva amaraso yarangiza ikarwara indwara zigiye zitandukanye mu isi, ndetse bamwe umwuka ugafungwa tutazi igihe wagendeye twebwe abasigara. Ubwo rero mube maso nanjye ndimo, kuko agaciro k'umuntu ni umwuka gusa. Ubutumwa n'ubu, uwashaka kudufata amaboko mu ivuga butumwa ry'Imana, aderese zacu nizi tugiye kubabwira. Turi abakozi b'Imana b'abakorerabushake, twaherewe ubuntu natwe dutangira ubuntu. Uru rugendo rero nta wigira, mureke dukorere Imana twirinda ubute n'uburyarya, kuko bamwe barimo baritwaza ngo amatorero arafunze. Imana yarambwiye rero ngo itorero rya mbere ni umutima w'umuntu ku giti cye. Ariko kugira aho ubarizwa ni byiza, kuko ngo umuntu wese agira uruga barurirwamo. Kuko nanjye urimo gutanga ubutumwa kuva nakurwa mu dini ry'abasilamu binyuze kuri mwuka wera w'Imana, ntago ndahabwa itorero nicaramo ndacyarindiriye. Ariko ngo gukorera Imana biterwa n'imbaraga n'umuhate ubishyiramo. Ubundi ibirindiro by'Uwiteka ngo ni byinshi mu isi. Rero ngo abafite inzitwazo ni muzireke. Amahoro y'Imana abane namwe. Murakoze, tugiye kubagezaho aderese zacu. Aderese yanjye ni nimero za telefoni ni 0783 83 30 00. Email ni nyirambarushimana@garama.com. Izo nizo nimero mushobora kumbonaho. Email yanjye ni iyo ngiyo. Ubwo ngubwo ndumuvuga butumwa mukorera bushake. Imana ni impitorero nzayishimira, kuko iracyambwira ko izampaho kwicara, ariko sinde bitura, ahubwo ndumva umutima w'Imana intumyeho nkavuga iyo yemeye ko mvuga.
ntago ndebe idini cyangwa itorero kandi nashyira muri iryo torero ishaka kuzanshyiramo nzavugisha ukuri nkuko ibishaka izanshyigikira impi imbaraga kuko nta umenya uko ibihe bihinduka nta numenya ibiza uko biza ahubwo iduhe gushikama dusengesha umwuka iteka twambara imbaraga duharanira kubana mu rukundo mu mbabazi n'impuhwe tutitaye uko turi tutitaye kubafite tutitaye kubadafite ahubwo dufatane amaboko dushaka umwami Yesu nicyo nabifuriza nkanjye Nyirambarushimana Farida kuko Imana yankuye hakomeye nkuko bamwe babyumvishe ndetse inyura mu nzira inyuza mu nzira zinzitane na niyi saha rero sindamenye inzira nzagenda nyuramo bitewe nuko nkiri mwisi murakoze.